bavuga bati umwuka mubi hagati ya Ben na Pamela gutyo ni amaco yenda nyine y'abantu bo mu Rwanda. Yitwa Gasore Pacifique cyangwa uzwi nka Aga Promota, akaba n'umugabo wa Miki. Hari ibyo aje kuba yatangaza nyuma yaho amakuru agiye icicikana avuga ko uwitwa The Ben ndetse n'uwikeza Pamela baje kuba batandukana, ariko murabizi neza ko bamwe mu nshuti zikomeye cyane kandi akaba n'umukozi ukomeye cyane wa Mugisha Benjamin cyangwa The Ben n'ubundi ari Aga, dore ko uyu ari social media management n'ubundi wa The Ben. Twavuga ko akenshi cyane ari abantu bahura kenshi cyane. Abantu benshi cyane bibazaga bati ese Aga haraza kuba yatangaza iki nyuma yuko uwikeza Pamela ndetse n'uwitwa The Ben bivuze ko aba bombi baje kuba bagira batya umubano wabo bakawushyiraho akadomo. Ni ibintu byaturunzinze mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, abantu batangira kugenda babyibazaho cyane, bamwe bakabashinza ko abo bombi baba baratandukanye mu ibanga rikomeye cyane, bakavuga ko uwikeza Pamela yaje kuba yerekeza mu Bubiligi ubundi akazenguruka no Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho igikombe cy'isi cyari kwiye kugenda kibera, akajya kwirebera umupira. Ubwo rero akafata icyemezo cyo gufasiga umwana akamusigira umugabo we. Ayo namakuru yagiye avugwa kenshi cyane, ariko uwitwa Gasore Pacifique cyangwa Aga Promota yaje kugira ibyo atangaza kuri runo rugo. Abantu benshi cyane bakunze kugenda bibwira ko urugo rushobora kuba rubanye nabi cyane, ariko mbere yuko tugiye kuba tukuramburira aya makuru yose ngiye kugusaba ikintu cyoroshye cyane, icya kindi cyo kujya aho munsi ugareba aho hantu handitse subscribe, ugakoraho, wamara kuyikora ubundi ugatambika hirya gake cyane ugahita ukanda kuri like kuri ako kamenyetso n'ubundi kagakumwe, ubundi ugahita ujya munsi ukandika igitekerezo cyawe uko ubyumva. Ngiye ujye kukugezaho iki kiganiro rero Detour. Ku itariki 28 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2026 nibwo uwitwa Aga Promota cyangwa Gasore Pacifique yaje kuba agirana ikiganiro n'uwitwa Babu, n'ubundi ukora ku gitangazamakuru cyangwa kuri YouTube channel yitwa Rua, n'ubundi Rua Rwanda. Abantu benshi cyane n'ubundi bakunze kuvuga ko aba bombi ariho bakunze kuba bakorera ibiganiro byabo, yaba Miki ndetse n'uwitwa Aga, dore ko ari na bamwe mu baje bafasha uyu nguyu Rua Rwanda cyangwa Babu kuba yaza kuba ashinga iki gitangazamakuru cye cyangwa YouTube channel ye kugira ngo ibe igeze ahangaha bajye mufasha n'ibindi bintu bigiye bitandukanye bikomeye cyane, dore ko muri iki kiganiro yaje kuba anashimira Aga bamufashije kuba yagera kuri YouTube channel ye uyu munsi akaba ari gukora ndetse yikorera. Ni ibintu ashima cyane, agashimira Aga. Rero uyu munsi rero ubwo bari kumwe mu kiganiro nibwo yaje kuba amubaza ikibazo kijyanye n'umubanire y'uwikeza Pamela ndetse na The Ben. Abantu benshi cyane rero bari bakurikiranye iki kiganiro ngo baze kuba bamenya ese uyu Aga Promota araza kuba atangaza iki ku kijyanye n'umubano wa Pamela ndetse na The Ben. Byaje kuba bitungurana n'abantu benshi cyane, ibisubizo babiteze ntago ari byo baje kuba babona. Abantu bibwiraga ko byanze bikunze Aga ari buze kuba yamena umuceri, abantu bose bakaza kuba bahita noneho bamenya ukuri, dore ko bamwe mu bagereye iyi famiye bamwe babaza ko bakabaza ati ese The Ben ndetse na uwikeza Pamela babanye bate. Bamwe bakakubwira ko babanye neza, abandi bagaca ruhinga bakakubwira ko aba bombi babanye nabi, ndetse yakakubarira n'imishinga y'uburyo aba bombi bagiye batandukana step by step, ukumva koko nibyo. Ariko nanone twaza kuba tugenda dusesengura, tugenda twanariza tukaza dusanga ibi ngibi birasa nkaho ari pranka ikomeye cyane abari kugenda bapanga nyuma yaho witwa The Ben ari kwitegura kuba yashyira indirimbo hanze nshyashya. Abangaba bakaba bavuga ko ari uburyo bwo gukora promotion. Ibi rero abantu benshi cyane rero bagiye babihuza, ariko bakagenda babihuza n'ikintu kimwe cyatumye abantu benshi cyane bagenda bahita bakibazaho cyane, bagahita bakomfura bakavuga ati aba bombi baje kuba batandukana. Ikintu cyo kuba uyu n'undi wikeza Pamela yagize atya asiba amafoto yari kumwe na The Ben, agasigaho amafoto atatu yonyine ubundi akayihorera andi yose. Ibingibi rero nibyo byahise bibyara umwuka cyangwa kuba abantu benshi cyane baratangiye kugenda bakoresha imvugo zitabaga wumva ari sawa cyane, ukumva harimo abagiye bakoresha amagambo atari meza ku kijyanye n'umubano wo muri uru rugo. Bamwe bakavuga bati yataye umwana wonsaga n'izindi titire ntashobora kuba navuga. Rero Gasore Pacifique yaje kugira ibyo atangaza nk'umuntu uri hafi y'uyu muryango ndetse akaba n'inshuti y'umuryango. Aravuga ati buriya abantu muri no minsi hari ibintu bari gukora by'amakosa, cyane cyane aba YouTube channel mato ugasanga nk'umuntu araje aricaye agatangaza amakuru rimwe na rimwe ukumva ayo makuru atangaje ni ikibazo gikomeye cyane. Hari wa wundi
babitangajeho bishobora kuba byagira ingaruka zikomeye cyane, ariko nanone bibagirwa ko burya abastari bagomba kuvugwa, kandi umusitari abagomba kuvugwa ibibi ni byiza, kandi byose agashobora kuba yabyakira, atari ngombwa ko niba bamuvuze ngo agomba guhita yirukira mu nzego zigiye zitandukanye zo kuba yatangayo ikirego kugira ngo baze kuba bakurikirana wenda wa muntu waje kuba amuvuga. Ibyo ngibyo byo numvishe muri iki kiganiro banabiganiraho, bavuga ko ubwo n'ubundi uyu aga n'ubundi yavugaga ko adashobora kuba yagira umuntu arega n'umwe kubera ko yamuvuze, ahubwo we agomba guhita afata inzira yo kwihorera, agahita mukora icyo bita kumutera striker. Kandi navuga ko ura striker ni ikintu gikomeye cyane, nanone navuga ko atari ikintu kizakagombye gukorera nk'umuntu warurimo n'ubundi amuvuga ashakisha umugati, ahubwo nk'umusitari abagomba kuba yakwakira buri kintu cyose bakuvuzeho, ukavuga ati ubwo bakimvuzeho ubwo nibyo, nta kundi kuntu, ubwo nyine niko bari kubibona. Ariko wowe ukagerageza kuri ubundi kubagira ute, kuba wakomeza kugenda ukora ibintu byiza, ugomba kubereka wenda ibitandukanye n'ibyo abantu bari kugenda bavuga. Nk'urugero bari kuvuga ko The Ben na Pamela batandukanye, ntago ari bo bantu ba mbere babatandukanye, ndetse nta nubwo ari nabo banyuma batandukanye. Rero kuba wagenda ukavuga ngo bana baratandukanye ntago ari ikibazo kirenze cyane ku buryo ushobora kuba wavuga ngo urafata umwanzuro wo kubatera mu striker cyangwa kuba mujyana mu nzego z'ubutabera. Icyo gihe rero urumva byaba ari ibintu bitumvikana neza cyane. Wenda aga nawe aze kuba yakwikosora kuri ijambo yaje kuba atangaza ko umuntu ushobora kumuvuga yashobora kumutera striker. Abantu batazi ikintu cyitwa striker bashobora kuyigutera burundu, ugahita utawenda ufite nka YouTube channel yawe ifite nk'ibihumbi nk'ijana cyangwa 200, ariko umuntu yagutera striker ugatangira kubona hari uburyo YouTube channel yawe itangiye kugenda izima burundu, ukabona hari ibibazo byinshi cyane biri kugenda bivuka ikijyanye no rimwe na rimwe, ukabona bahise bagira bate bahise banayisiba, ukumva ni ikintu nyine cyaba kigeza gite, ni ikintu cyaba kitoroshye. Niyo mpamvu rero wenda ibyo ngibyo reka tubyihore. Rero uyu aga n'ubundi yaje kuba agira cyatangaza ko ubundi ukeza Pamela ndetse na The Ben batigize batandukana, ahubwo n'ubundi Pamela yari ari kureba akabona ko mu minsi igomba kuza bakeneye amafaranga, barimo urubyaro, kubyara. Buriya kubyara ni nako amafaranga abagomba gukenerwa mu rugo, kandi ugomba gushakisha ugakora hirya no hino kubera ko urugo ruba rukeneye iterambere. Rero ni muri urwo rwego abantu benshi cyane bari bamenyereye Pamela ari kumwe na The Ben, aho yakoreye igitaramo, aho hatembereye ahantu hose, niba agiye gusura nk'umuhanzi n'ubundi Pamela akaba ari kumwe na The Ben. Ariko ibyo ngibyo yarabirebye aravuga ati turimo turaguka umuryango. Niyo mpamvu rero tugomba gukora igishoboka cyose kugira ngo dukomeze turebe naho amafaranga ava ko hakiyongera, kugira ngo n'ubundi iterambere ry'urugo rizakomeze riba ryinshi cyane. Rero ibi n'ubundi niko n'ubundi aga yaje kuba bisobanura, avuga ko aba bombi batigize batandukana, bakiri kumwe nk'umugore n'umugabo. Abantu benshi cyane bahita bavuga bati ubwo se aga ntabwo ari ukuntu yaba akoresheje, dore ko hari uburyo n'ubundi aga yagiye afashwa inshuro nyinshi cyane n'uyu The Ben, dore ko ubwo yakoraga ubukwe yamuhaye amafaranga arenga miliyoni 3 z'amanyarwanda. Ubwo ndavuga aga nyine akora ubukwe we na Miki, dore ko akenshi cyane ni nawe waje ko The Ben ni nawe waje kuba afasha aga kuba yatereta neza Miki kugira ngo aze kuba yajyamo neza. Urumva ko ni ibintu byinshi cyane yagiye amukorera. Abantu benshi cyane bakavuga bati ese ubu ntabwo yaba yabagamye, aba bombi bakaba baratandukanye, ariko kubera ibyo bintu yagiye amukorera bikaba byarangira n'ubundi aje kuba yamuvuga neza. Aho ngaho rero narababwiye nti buriya hari ibimenyetso bimwe na bimwe nk'abantu turi inyuma y'urugo rwo kwa The Ben tuba tugomba kugenda tureba tugahuza, tukavuga duti byanze bikunze iki kimenyetso wenda gishobora kuba cyakoreshwa nk'iturufu yo kubeshya abantu cyangwa kujijisha abantu kugira ngo baze kuba hari ahantu runaka mu gihiriri cy'abantu bagenderamo, cyangwa kugendera mu kigare bakaba bafata amakuru atariyo. Ariko nanone hari ibindi bimenyetso ugomba kwitaho nk'umusesenguzi, ukavuga ati ngende umusesenguzi, reka none ko hari amakuru aba ariko ncungira hariya, kuko ntabwo ni buze kuvuga ngo niba ukeneye kumenya amakuru ngo uragendera mu kigare cyayo abantu bari kuvuga, ahubwo ugerageza guca ku ruhande ukagenda ureba, ukagenda ucengera ureba, ese ukavuga ati ubundi ibi bintu byaba bigufira hehe, ese muri urugo niba byarahindutse, umugabo asigaye yambara ate, asigaye yitwara ate, asigaye atasanga he, asigaye anywera hehe. Ibyo bintu byose ukagenda ukitaho, ikijyanye n'umubiri we arimo arawitaho mu gute. Abantu rero aho ngaho niho bakagombye kugenda bagenda batinda bakavuga bati ese The Ben kadaheruka gusohora indirimbo bimeze bite. Aho ngaho agahinda gakabije nikaba karamufashe, noneho akaba arafashe icyemezo cyo kuvuga ngo reka mbanze nduhuke mu mutwe kugira ngo stress itaza kumfata. Urumva abantu bamwe bavuga ko yaje kuba anasigirwa umwana, none ukumva ko ibyo bintu ugomba kugenda ubihuza nk'umusesenguzi
usesenguza ukaza kuba washakamo inkuru ya nyayo imeze neza, noneho ukaza kuba wayiruta ukaza kuba wayitangaza. Ariko amakuru 88% nababwiye ko aya makuru yemeza ko uwitwa n'undi Ukeza Pamela ndetse na The Ben batigize batandukana. Urumva rero akandi 22% byanze kunze gashobora kuba baratandukanye, ariko urumva ko amahirwe menshi cyane ari uko aba bombi batatandukanye, kuko ugiye wenda ku 20% usangamo izo poste zasibwe, urimo urasangamo kuba The Ben atari gusohora indirimbo, urimo urasangamo utundi tuntu tugiye dutandukanye tw'utudetayi noneho twerekana ko abo bombi bashobora kuba baratandukanye. Ariko 80% birahamya ko abo bombi batigeze batandukana. Nababwiye ibimenyetso bigiye bitandukanye, nababwiye ko Ukeza Pamela mu gihe abantu benshi cyane bibwiraga ko ngo ari kwiryohereza mu gihugu cy'Ububiligi, ahubwo yaje mu Rwanda gusura umwana we ndetse n'umugabo we, ajyana mu gitaramo cya Spina and Friends cyaberaga hariya n'ubundi hano i Kigali. Abantu benshi cyane nyine ibyo bintu nagiye bibereka, ndetse mbereka n'imyambarire uyu mugore yari yambaye, ubona ko ari imyambarire y'umuntu ugifite umugabo ndetse n'umwana. Urumva ko ni ibintu n'ibimenyetso bigiye bitandukanye nyine tugomba kugenda duhuza kugira ngo tuze kuba twabona inkuru nyayo imeze neza mw'abantu. Natambuka rero ibyo nibyo uwitwa Aga Promoter yaje kuba atangaza ku kijyanye n'urugo n'undi rwo kwa Mugisha Benjamin, akaba navuga ko ari inshuti ye, akaba umuvandimwe we, akaba byose byakaba boss we. Urumva ko byanze bikunza aho ngaho ni abantu nyine bagira bavuga bati wowe ushobora kuba watubeshya, ntago twapfa guhita tubyemera. Ariko buriya nababwira nti buriya igihe buriya nicyo kigena byose, nicyo tugomba gutegereza. Mu gihe twebwe hari ibyo twamaze kuba twabona nk'abantu tugatangaza tukavuga duti aba bantu baratandukanye cyangwa ntago batandukanye, ugomba no gutegereza ukavuga ngo ese igihe kizatwereka ko aba bombi bakiri kumwe cyangwa batakiri kumwe. Byanze bikunze ni ibintu tutashobora kuba twaha ikigereranyo cy'imyaka 3 kuri 2 kuba n'ubundi igisubizo twaba twakibonye cy'ukuri, tukavuga duti noneho karabaye, ibintu byose byagize bite, byabaye urucabana, byamaze kuba byajya ku murongo. Reka mpite n'abashimira mbabwire ni aho muherereye hirya no hino ku isi, mukomeze kugenda rero mugira ibihe byiza. Turakunda cyane ikintu tuba tubasaba kibanze no kujya munsi mugakora cya gikorwa gikomeye cyane, igikorwa twavuga ko ari igikorwa cy'urukundo rukomeye cyane, kuko burya nta muntu ushobora kuba yagira cyangwa kandi subscribe kuri iyo YouTube channel yawe atari uko agize atari uko agukunze. Rero no kujya aho munsi mugakanda kuri subscribe, ubundi ukajya mu hirya gakeya ku ruhande rw'ibumoso ugahita ukora ku kamenyetso ka like, ubundi ugahita ujya munsi ukandika igitekerezo cyawe uko ubyumva. Ngiye gutegura ikiganiro nkana kikugezaho dituru.